Twasangiraho. Hari igihe uyu munsi waba Kuri gato. None wakitahira. Ego sha, na za nkoko. Bye. Hari igihe wasanga ugiye kuriha za nkoko, be serious. Hari igihe wasanga ugiye kuziriha, abo wasanga nazo waziriye gutya. None ubundi ko batambonye, nuko ibyo bikote nibyo babonye. Sawa. Bye. Ubu ugiye kukurega nasiko niduhura muza ndamubwira ko wibye ziriya nkoko do biri serious. Genda. Data se ko yagiye mu Nakubwiye rwose. Dore ya umva, araje, araje. Ariko wowe dore imbabura iri gupfu. Ego bana we. Gira vuba abana bakubure vuba. Noneho imbaraza niki? Ntabwo mbizi. Imbaraza niki? Ntabwo mbizi kabisa. Ari hehe? Ari haraje. Ubwo turacyabara ku muhanda ukamuhamagara. Ubu ego yahageze, yahageze. Telefone urayigira. Ubu yahageze. Bya bidobo wabisohoye? Reba ukuntu urazana iyo sahani, tube turi guhungeza iyi mbabura. Isa ibi muba mwa Reka kuba intabo maso se. Aya. Akiri buteretse. Muzanira amazi amwe, muzanira amazi. Ngo gasuma. Soma Gasuma. ku mazi se, nta nyota ufite? Gasuma, wiriwe mwana we ni. Ntabyo kwirirwa, ntabyo kwirirwa. Gitangiye kuvuga udukoko. Nta matapi, ya matapi wayashize nde? Ha, aguyemo uduki ngo dukuremo? Ukandagiye hano, ukandagiye hano. Undekere umwana. Iyo nanyuma. Iyo wiriwe ndahazi. Ntahari. Wakwicara hariya uri gutanga Kanze. Gira vuba rata, gira vuba. Ndaje, ndaje. Yesu we! Amavuta wagazanye? Eh, wagazanye. Ahubwo se nturakenera no kogara? Nturakenera koga uba agacucu ntikakugezeho? Ariko ubu iyo mbabura ko ndiko nitari kwakana n'ubu ngubu, wabuze naho wasasangira udukwi ngo iyo mbabura uyicane ko ndiko. Imwe se zabuze? Imwe ntabwo zabuze rwose, ariko kanze nkwereke nimba iyi mbabura yanze kwaka. Wabuze n'ibitiritiri washiraho? Oya, hari icyabikemura, hari icyabikemura. Ntarebe ukuntu. Singiye se, singiye se. Uracana rumwe noneho rero ntirayiragira. Ngiyi. Wabanza ukazana ikibiriti ukayicana. Yanze koga, yanze koga. Wazana ikibiriti ukabanza wayicana. Ikibiriti se ntigihari, cyabuze. Ikibazo ntabwo ari ikibiriti rwose. None se mwa wiriwe ute? Papa, tuzi ngo abantu bagiraga inuza amafaranga, uzi ngo bakunda no kuvuga menshi uwabona. Rero n'iki kintu njye cyarananiye ukuntu bagicana. Ikibiriti ni nasize hano. Ntabwo cyanyagiwe ku mugoroba. Yewe bahungu we, singicyo akiyacanagira vuba. Ah. Ubundi papa wacanitse ariko. Gira vuba, gira vuba ariko. Ibiryo biboneke inkwi. Byananiranye pa. Cana, cana, gira vuba. Cyane. Uyu muyaga ubundi watuma ukora ibintu neza. Ese wowe wakata dutoya ko ndi kubona uri gukata binini? Ibi bintu uri kubona birashajyara. Ako kantu wagashyira mu utamu ukumva urariye. Ese wabaye ikiragi uyu munsi uko utari kuvuga? Uyu munsi. Tereka hariya. Shyiraho hano, shyiraho aho gutya. Mwagumaze umunyu. Nkaba ndi kubona wajya haratse muri cya gikombe twabikagamo umunyu, nkaba ndi kubona nta munyu uhari. Umunyu se nicyo kibazo? Twaje no kwikopesha yari kwa none kwa Kazungu uriya bavunnye ejo bundi. Zana agasahani, imyotsi ziri kumwica. Akira hongeze. Rw'umuriro go nigura dukoze so uko dore. Buri gucumba gusa. Bagasoma igikombe twabikagamo umunyu, ko ndi kubona kiri kwera de, turabijya nta Ese munyu. Katiriwe hano, uri kumubaza iki? Uri kumubaza iki? Kari uko muteraga abantu mwaku papa watuza akikorera ibintu bye ku mahoro cyane gutata ko ndi kubona nta munyu upfa. Harimo n'inyanya. Uzi ko binari bya bintu bisaga n'umutuku. Katagura vuba, katavuba, nubwo umuntu yabijya nta munyu. Se ntabwo byari byashuhara? Papa nawe ubonye iki hirya none utangiye kuburaburana? Ayobeye bya bidodoke by'ejo bundi yazanye icyo byankoreye muri rya joro. Aka kanya bishyizeho se nibwo biragira bira. Oya, murabu muzanire isafuriya bapfundikire hatagira umwuka uvamo. Ndakubwiye ngo mpaguhukira ku muriro. Eh? Ubone. Si wahaguruka, uri gushaka icyo aho ngaho? Ndi kumucanira. Uri gucana hasi, we nta maboko afite. Amakuru yose arakora bino bintu ari gukora maze ntagire. Haguruka aho ngaho. Arabona umwanya wo tubyikorera. gucana bino. Ese ko uri kwanga ko ngufasha? Ibi bintu uri ku Ariko se ufite umunani. Reka nze nkukaragira. Ndakubwiye ngo mpahanye icuma cyanjye. None se ko uri kunyusha ngo nce none ibintu uri gukora? Wahaguruka nkabyitekera ubundi, abana mungana gutya muzi guteka? Yewe, akazi mfite hano ni ako gucana gusa. Ha. De nuru ruhondo ruhira, nakubwiye ko nta munyu uhari. Ubwo bibagiwe umunyu. Igihe nawe navugiye ntabwo wari uri kumva. Ariko none ibintu ubundi kubijyaho ni ukuba umuntu yahi. None se ko uri kunyura? Papa yari abimenye aya. Andi hantu nkwereke, sigara urangirira, ndaje. Birindura, birindura. Ari njye ubikora. Sigara urabikora, data arakoramo ndakwereka, nawe urakoramo ndakwereka. Amenga n'umunyu. Simbuka. Nibagiwe umunyu we. Uriya wowe nta cyizere bakugiriraga, njye ndabiteka gutya nanabigire nanashyiremo udufu buriya njyewe. Nze ntuzanire utundi. Impamvu ngewe azi ko nkunda kugira, nkunda guteka, nta ruto ngutumye se. Ngiye kubikurira ewana n'inzoka yo mu nda kubugira. Mwiriwe. Ego. Nari nzanye za shuka. Uri kureba iki? Ntacyo da, ubabyire. Ubundi se uzi ngo nanjye nari nje no gufata igishoka? Duhumirije hano none. Tugende. Ehe. Tugende. Kambe nicaye. Ugiye kuba wicaye. Hano ndetse ndagoranaga si njyewe? Reka reka, ntabwo ngoranaga. Ngwino, ngwino mbanze mwereke. Ese ubundi kugira ngo Mwereke, mwereke. Have mwa ibintu urimo bibaho, umva mubwire rero. Buriya iwanyu batetse icyugu umunsi. Kugira ngo sisi twanabwire kangushigishirize. Mwariye? Kangushigishirize. Mwariye? Sorry mwa, sorry. Oya, ni ukuguhanagura, humura, ego kubikira Mariya. Nuko nabaga tubyababa. Biriye sikanze nguhanagure. Ese naho naho watuza ibintu bikanyura mu murongo wacu? Oya, kanicaremo. Ikibazo rero, abantu bagira umururu. Ibi nibyo ndashaka. Itonde ngushye, ngayicara icara. Abantu bagira, njyewe nifashe nihahira utuntu, none dore ndambizi. Kanze nkwe, do, reba, reba, reba iyo ntuza. None se ushaka kuramusafura nturaramusahani? Itonde. Mujye mugabanya indambi, kuko nanjye igihe nzi iwanyu uribuka ibintu wankoreye se? Ubwo rero tuza, iyo niba baba bari no kumfuna ntabwo Uru runyanya ko rugize gutya? Utuntu urwo ndaruha inkoko, ndaruha inkoko rutahiye. Mbese nta nubwo watuma umuntu aki. Coma za ntuza nzisubize, maze ashoka nzisubize. Genda uzishukiremo. Aho kugira unyime maze umuntu Genda ngaho jya. Mbese ngo hamwe. Amana, ariko nawe ushobora gusanga uyu munsi ari wanyu, njye ntabigura. Ndetse naho wareka umuntu akigirira mu mahoro ge. Mbese Itonde. jya witonda. Ngaho itonde. Jya witonda. Itonde bishuhe. Bishuye bitarimo se wabikuyemo? Ibi ni ibiki? Ariko nubwo ndi umuturanyi, kuri duke ufite twasangiraho. Ariko uyu munsi Ari kuri gata, ari kuri gata. None wakitahira. Ego sha, na za nkoko. Bye. Hari igihe wasanga ugiye kuriha za nkoko, be serious, hari igihe wasanga ugiye kuziriha, hano wasanga nazo waraziriye gutya. None ubundi ko batambonye nuko ibyo bikote nibyo babonye. Sawa. Bye. Ubu ugiye kukureka naswo niduramuza ndamubwira ko wibye ziriya nkoko, do biri serious, genda genda. Data se ko yagiye mu ntuza? Genda ahita mbimubwira. Data kamaze iminsi yarigendeye muri Kongo. Sawa. Bye. Buretse kagiye kubivuga. Bye. Iyi ni inyumba. Bye. Wazanye ibyo dore data ijana, ubundi si ibyo, icyo kintu kiri ibiryo. Maze ibiryo bikaryoha. Daforoza yarantije umunyu ngo nshiremo gake, ibiryo byanje bigiye. Oya, rambika, ngwino ngukorere, ngwino nkubwire. Oya, ngwino, iyo woroye ibibi birangaga. Ngwino nkubwire, ngwino nkubwire. Ngomba barira nyine. Ngwino nkubwire. Ngomba barira nyine. Injira hano. Oya, ngwino ngukorere. Ni data ndo ni data. Ngwino nkubwire, ngwino. Ni data. Injira, injira, injira ngukorere, injira, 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 ntujira. Imbabazi, mbabarira n'ukuri, ntabwo nzongera, ntabwo nzongera, ntabwo nzongera, ntabwo nzongera. Ndakubwiye ngo ndakubwiye mu buzima no mu maraso. Zizo nduru ndi kumva ziri kubera aha bigenze gute? Mumaze kumpindura minuza, bigenze gute? Mumaze Kongera nk'intuzi, nta kintu muri cano nk'ubu, ntaco, ntaco ngiye kugira ngo ubyemere, ndababisa. Ndasoma, ndasoma. Ndakubwira ngo sohoka, ndavuze ngo sosohoka. Yagiye kubazanira inkwi. Umaze kumpindura. Babwira ngo agiye kubazanira inkwi, namwe muri ahubwo nayapfa kuransanze niyose. Ndakubwira ngo da nta gaciro gifite, ndakubisa, ngiye kubaka ubuzima bwanjye. Ibi bintu ko uri kubisohora se wanyanagiye? Ubuzima bwanjye, ngiye kubaka ubuzima bwanjye, ibintu byose nazanye mu inzu ndabijyana. Ndakubwira ngo ndakubisa, ndakubisa yawe, ndakubisa ubuzima. Wasaza byarangiye. Ubuzima bw'amaraso, ndakubisa. Yewe mwiriwe, mwiriwe, mwiriwe. Ndakubisa. Yego, yego. Mwiriwe kwa Zuri. Ndakubisa, ndakubisa. Mwa ko ndi kumva muri gutabara, byagenze bite mwa? Kabaye da, kabaye. Byagenze bite sika? Ndakubwira ngo Unyinjirire mu nzu nawe. Ko babaga yabasazi mwa? Ibintu byanjye uri kubishoye. Niko mwa. Ariko Mva mwa. Ndakwiyamye nawe, mvire mu rugo, umvire mu rugo. Byagenze bite ko ndakubwira ngo ndababisa. None se? Karabaye. Ibi bintu bisubiza mu nzu. Ndakubwira ngo Umva mwa. ndakubisa. Umva se, umva mwa. Ariko none umenya wasaze, ntabwo ari gusa. Bari kujya urumva n'abakuru, wumva ngo bimeze bite, umva sha. Nawe ni iyanjye. Nyine umva, manzi manzi, nyumva sha. Nimbika. Nyine waba Se wowe kinkorera n'ubundi kikangara. Umwana wawe. Ndababwira ngo Mufata akaguru, garuka. Abantu bo muri urwo bose ko ndi kwa baba. Ntibishoboka. Ibintu zandi reka. We nawe nkubwiye ngo iki? Nyine mba nkubwiye ngo Aragiye, arasimbutse guterwa nk'ikijyanye. Nubwo ari umwana wawe, ko ntabwo muri kuno mudugudu ntabwo ari cyo cigenge, urukumva? Njyewe nimba nakubwiye ngo sinubwo ngo wa mwana wawe mufate. Ariko reka nkubwire, ujya ashaka no kunyicira iwacu. Suri muri muna wanje. Umwana ntabwo ugiye, turi kureba. Wowe umwana nani nawe utangiye kuzana ibyo bintu by'inkoni. Nyine ni ukuvuga ngo nimba warabyaye, nimba warabyize intuza nawe witonze, wagize ngo mama y'Imana. Reka manza nkubwire, ukumva? Nakubwiye ngo ruguru urugi warukinga, nje nza bamumenya hari umenya. Nanjye ntimanze nkubwire ngo urukumva ngaho none uzongera gusohoka nkiri muno. Mwebwe mugiye kujya amadesha umutwe muri rwa mudugudu cyangwa Nawe uzana inkoni. Basi ho nibura reba bibaye kuri yo Jean Marie, ubu ntari Madrid. Mbabarira, mbabarira, utaha iwawe, ujya kujya. Uyu munsi si mubi. Ewe data we, u Rwanda rurakarama sha. Cyangwa niwe uri kubona. Ewe data we, umva, nimba utarabye ubu, niba hari gahunda dushoboye kurera uzavuga muri kuno mudugudu. Ariko njye mama y'Imana nkubwire singiye. Ubwire Gasumani ngarya njye mama y'Imana nje nza abantu. Ahubwo wibeshe unkorere ku mwana, urabura gukubita kiriya kimuririye ibi. Ngaho nyine urukumva. Umwana ushoboye no guha. Nyine reka banze nkubwire kugira ngo urukumva. Ndi kukumva. Iyo waba ugiye hanze Noneho ariko bakingura ukuntu ubundi ujye uri kwigira neza. Iyo waba ugiye hanze. Ntabwo ndakingura ari uko ugiye. Wumva iyo nyana y'imbwa? Uri hehe sha ngo nkwicire aho ngaho? Ewe data we, inzara mfite, kamfe kubyanura sha, kubyara nabi we. Iyo muri ku muryango ngo Kunkinira mu matwi, uzi ko umuntu yisonzeye. None se ubu ngewe muri kubona ndi kurya iki kiribwa? Nkawe rero nubwo ukuze wagira ngo uracyari umwana, uradufashe uradukonkobokanye ngo urashatse ngo Ariko ko wagira ngo ubwenge bwawe bupfundikiriye mu kibindi, uri injiji, ukuriye ubusa nk'igihaza pe. Ubu ndarumbije, ubu si iyo ntashaka ubu uba warabonye aho kuba. Kuba zaho kuba ntari kurya, uzi ko byaruta nkarya nkanarana umukira. Ewe, utarabusya bwitaga ubumera, uri kurenda wandindagiraho se ngo uburaraga mu kiraro? Aho arashatse. Arakwaso si ngo uwo saraje bigiye kumpa amafaranga mbahahire mbatekere. Amafaranga se nashakira akanararanya ko nsanze kariyo pe yamaze kugitanga, ubwo wagize ngo mutareba aho ujya kwikopesha, ahubwo n'ubundi ntiturongera. Ngo ngwiki? Bakabura. Ngewe sindi ndongora nitunga, niko bakubwiye. Ariko mada Nyanyanyanyi, mu buzima utazongera kumenyera, waje uranyubaha yuko Ugashyiraho mu nzu. mfite n'abana. None se ko kubizikira akanararanye ko ngiye kuriya nkasanga kariyo pe yamaze kugitanga, uri Ibyo kugira ngo ntabwo bigende bindeba. bigende gute? Wandongoye kugira ujye ungaburira. None se weho guhaguruka Yewe mu rugo njyewe urafite wabura n'uwumesera wenda akaguha n'igihumbi, ukareba ukundi kuntu Igihe nakobokeye ndi guca inshuro. Kirahagije. Umuntu w'umugabo witwa ngo Se ntabwo ubu mwabuze nayo mwaje no kubungira, koko ndi kubona mwahagaze mu muryango. Kumbwira ngo nakabaye ntari hano, waratubangatuye, uratuma abantu tuzana hano ngo tutaje kurya. Ko mushoboraga kurya se, ku buryo haburamo n'umwe wajya no gushakamo ikiyede hariya ku muhanda, ngo wenda nawe azane n'igihura? Kuvuganishiriza abana ubundi. Abakoroneri mu kiyede. Uwanjye akaba yabyutse ari kwirukanka se, ntabwo Niba warakireze nabi kigahora gitorongera, si abana banjye nibyo nibo bazabiryoza. Abawe ni ukwirirwa bicaye, mwese mukirirwa mushashe Abana amaguru banjye mu ugomba mbuga. Reka kubahahira, data, ukabagaburira. nta kintu bagomba gukora no kuvoma, reka data. Iyo ubona utabashoboye, ntabwo wari kwemera ngo tubane. Ahubwo se wabirukana bakagenda nabo bagasanga abantu. Ushatse umukunze cyangwa? Njyewe nirukana abana banjye mu rugo rwanjye? Bagasanga basi. Ahubwo si wowe wasanze icyana cyawe mugatorongera, ukareba. Data we, co niba ntambutse nigire mu nzu. Kujya he ko n'inzu utarayinjiramo? Ahubwo nucunga nabi n'inzu urayivamo burundu. Ipantaro ngo ni ubugabo. Kandi aka gasuzuguro nsigaye ndabona muri uru rugo. Si ipantaro imwe twasanzemo? Wowe, ipantaro imwe yande mwanguriye? Okay, fata impuzu Sinzi. zawe. Uri kuzisohora mugiye Fata kuzimesa. impuzu zawe uve hano. Uru rugo niba aho wavuze ngo uratuzanye, ukaba udashoboye guhahira abantu, uri Ntambutsa we, ntambutsa. Utigirije ya hano, wigirije ya hano, umenye ko Ariko buriya yansuzuguye kuko nicaye. Ushaka Ntabwo kunyicira nirira abana, ushaka ntabwo kunyicira nirira. abana. Ngiye heho n'ibikote biri kugana. Kuko ndi kubona wagira ngo uyu munsi mwatugambana. Urimo buri urabizi. Kandore cyo. Uyu si we kandi. Iyi nzu nayubatse ndi kumwe nawe. Ese mukuru wanjye yagiye da? Twumvikane. Kuri wawe uyobeye ko nawe hasigaye hari abandi bagore basigaye barabana iyo ruguru. Hano ntabwo twaje kuba imfungwa, nta nubwo twaje kwitwa umudari hano. Reba ukuntu urabyibushe, inda wagira ngo wamize igikeri. Mbare kabiri mwese mwavuye. Uzi ubundi byagenze gute, ko ndi kubona data muri kumujugunya imyenda mu ntuza, mu kanwa no mu maso no mu mazuru? Byagenze Ariko njye ngasanga None reka nkubaze, nawe ugiye kuba uranyara Ntabwo ndi ugakura mu kumva, ko ndi matwi. kumva nawe ugiye kumva inda. Iswa uyu nguyu uri kureba ugasanga akiri umugabo cyangwa yapfuye ahagaze. Data bimeze Mbese narapfuye? Umuntu muzima Data nkubwira, abona baravuye mu muhanda bari no kukuruka. Nababwiye ngo None- mu rugo. Oya, uvuze ngo wagize Data, mva nkubwire. Ubwo rero wacyana. Wamuza- Nkubwire, niba uzi ubwenge, bwira twumukure hano cyangwa se Simurankuri wanje mushaka kubiha. Uze kujyamo uko mwigira n'iyinjirira. Uri kujya he? Ariko mwandika nk'ibiti. Data w'abasabana n'umuza no kwinjira mu nzu. Wababwira nk'iyinjirira. Yinjira. Inzu uko nsanzwe nyibaho. Uza azanye ibi. Iyi nzu mwaje turi. Umuntu umaze imyaka Reka nkubaze ikibazo kimwe. Uyu ni umugore wawe, iki ni igiki kuri wo? Uyu ni umugore wanje. Aho ugeze yaje azanye n'abandi bagabo. Haza azanye ibi bihungu bye, nawe ndi kureba nabyo nkabona biri gushaka kurenza. Uyu ni umuhungu we, uyu ni umuhungu uri kubona ari umuhungu we, cyangwa wazanye umugabo umugore ufite undi mugabo ubazana mu nzu yawe? Aho abagabo Baba bakugize igishoro. Wazanye umugore w'umurozi, ndakubwira narakuburiye hakiri kare. Ngo ndebe ku izina ry'Imana, ngo ndebe ku izina ry'Imana. Ushaka kunyicira umwana? Ngo njye ndi umurozi? Tura guyuguye, urandebera nuza imbwerabwere yawe, njyewe mvuga. Njye umwana wanje ni imbwerabwere kubera ibyo bitaba imbwerabwere. Suzugurwa muhari. Ahubwo muri Suzuguwe gufata nande? Jewe ntabwo ngiye. Muri gufata imyanaga mugatera hanze. Ikingegera hano idaha aka ngaka. Oya, si utanyicira umugabo ye, oya, wimwica, kuva hano. Winyicira umugabo. Ahubwo dore ngiki nawe. Komere da. Ugiye he? Biranze. Komera mwa. Yangiye he? Biranze. Komera mwa. Ntabwo nari gute? Nta nubwo ukina. Wabaye inzobe. Yabaye inzobe mwa. Aba nawe warakinze disi. Yabaye inzobe kandi naragenda uruka Ubu ukumva nkubwiye ko ngo ntacyo. ngo ufomboje akantu wagafombora. Hora turi kwerekeza. Ahubwo mwe mufore ndi kujayo. Wowe se guhora None se usigaye utuye kutari no kuduha na kare? Dusubire mu rugo. Ukora yiki? Ntawe uri kureba ko mpakiye se? Nte natwe ko dupakiye. Ndangaye, baranyangaje. Ubwo Data yabaye imbwa, yabaye Ubwo si- imbwa. Ubu se nta nubwo uri kubibona, uyu mu byararangiye. rugo. Njye mu rugo. Yaraye icyo gihanga bagikureho. Dore Ande se. Wowe wabaye imbwa, byararangiye. Yenda. Wari wabona umuntu wahukana w'umugabo ufite imikubuzo? Uyu byara ayo makiriro wamutezeho ni Ubwo ayahe? si mwe ko mufite imyenda? Imyenda zacu biramureba se? Dukomeze ibyacu, nawe ukomeze iy'ukuri. None twagira gute? Da ko muri kujina. Nuko se wari utuye ino rugurura? Wa mugore uramuzi? Uwuhe? Wa mugore nari narasa. Warazanye umugore se? Eh, ajya ntabwo wigeze ugera mu rugo. Cyo ngaho rero. Bari batwiciyeyo. Umugore wazanye se? Umugore nazanye nyine, nari gukomeza kuba njye nyine, ndi kubona namwe muri kurirwa muri rwa sereri. None ko umusize wenyine Ubwo, sikana? Ibyo wibi, reba, reba ukuntu yategetse ngo niyogosheshe. Uzi ko nagiraga igikwasi cya danje. None niyo mugiye se, ubwo tujeyo. Ujye Uwo mugore. Uwe mugore, uwo mugore. Niba uzi ko nta wawe ufite, ubwo nawe reba ahandi hantu uwo munganira. None urugo rwacu mwararugurishije se? Bande barugurishije? Rugurisha. Cya kigore cyinjiriye data, nicyo kimuturumbuyemo rero nanjye Ariko atanzize. Imana izi kure. None ubwo mukambwira ngo ndaja he? Nuko se nta kantu kazimufitemo ngo Reba, si bya byahina. Urabona yuko bimeze, ntagire ikinkurikira, kuko na n'ubundi aho naza gutura hose ndabizi, na n'ubundi ni za nduru Oya, zanjye. nje turi kumwe. Ntagire ikinkurikira. Uwabyaye ndamuzi, tugende. Ubwo ufite isuku uzi gutekereza mwa.